Gorila na Rayon Sports niyo iza karibisha kabisa. Gorila tuganire kuri uyu mukino wese amakipe harimo iki amazi gihe yitegura. Kamera kuri Ngabo Robin, Ngabo Robin waramutse neza cyane. Biransaba kuvugira nanjye kuri ritme yanyu mwaramutse neza. Doni dasa bayanzamuye abayarikokereje. Eh wala kiganiro cyanyu ndagikunda cyane. Ya chabara twingwa dukeka burasugira ngo na bya fimbo jini. Ya fimbo jini. Go yes ukurwa mwakirana ndabakurikirana cyane ndabakunda cyane. Ariko burya niko dukora sini muri iki kiganiro gusuzuma imbe. Iyo bigeze ku isibora dari fata ku mavuta yarikokereje. Aje ari giye none wabizamura. Eh. Barya twatwana tundi bakora. Akarikokereza iki bakagira abanyeshuri banjye uratinyuka bitutwana ari umwana ufite ijwi ryiza nakunda irya nk'umugore avuga nka Brenda ariko nawe yicetsemo akantu ko kubikekagura ngo no kwinwigiriza rero nuko tuzamuka rero nawe numva indirimbo ya Rena n'iparati nabaririmbaga bakaguha ikidiya Fatayo iwanyu se namwe kugitega na ni paratina yigeze yarabaramukije nahantu muri biriya bihe byo hambere nta urinda ni paratina cyane cyane mu bana n'u Rwanda ni nara yari na ni paratina naho zimbumva n'ubu ngubu urahari n'ubu ngubu urahari rwose ni jimeraje imeze neza ehe sho bundi barongiye bari na ni paratina yarabaye mu mudafete minafete yarongiye kabisa yigirana imikoranire nabo iriya ntara nayo ntigiva ku izima yagendaga agafata udukomine katwihengerarori dasibura narakubata abantu baririra kujya ku mugabane w'iburayi hari ahantu rwose batagomba kujya hari utwaro bagomba kumenya buriya nabo ngo barakennye hari akaro yavuze ko mu butaliyani ahantu gakarwa cya Lampedusa ahantu bashyira abantu bari aho ngaho wagira ngo ni Lampadina ho Jean Paul namwandikira aho ngaho ni dasa ari barahamya ku kennye umuntu wakugiriye umuntu wagiriye inama rero ni dasa yo guhindura rinete yaramukoreye hari taratara wari ufite wambara rya fime ukariterekamo buri munsi agira izawo icyakwiriye guhindura ni urupapuro ateguriraho amakuru gusa naho Jean Paul we atuye mu bishyamba byo muri Kanada oya oya Jean Paul afite akazi ko gutwara imodoka avuye aba otawa mu mujyi cyangwa yitwara mu mashyamba aba otawa kandi yamaye ubutumwa ngo rero nidasa arakuramutsa rwose yes hanyuma Ngabo Robin twaguhaye ikaze kuva murakoze cyane ikiganiro cyanyu ndagikunda ndagikurikira muri abavandimwe banjye mukomereza umurimo murubaka urakoze cyane nabo mwakubise bajye bihangana ese uriya mujyi wa Kigali wa mugani kuko twana uhereyeho uvugaho iki muri sport nta kintu muvugaho kuko ntacyo nkorana nawe hari icyo mariye se ubwo kuba ntacyo uvuze hari icyo uvuza hari icyo ubwishye cyangwa urashimira kuba utagira icyo ukorera oya oya institution yari yose yagira icyo ikora kugira ngo ekipe z'umupira w'amaguru zitere imbere ntabwo rero sport yaba nziza kiyo vitari nziza bega ntabwo mujyi wa Kigali ari mu mupira bafite sheke gusa urabona no matora babaye abanyu wone we fata wanyawe twigendere ibyo bisesengure muri radari hanyuma abacyaruguru babaye aba mbere ngabo muri Rayon Sport tangira ubanza unaduha ishusho Rayon Sport kuva mutangiye imyitozo ni umwaka w'imikino mwiteguye gute uyu munsi Rayon Sport umuntu yayibwira umufana ko ari ikipe ihagaze gute muri ku kigero cya kangahe kwijana mu kwitegura umwaka utaha w'imikino mbere yuko twinjira ku mukino mufitanye na Gorilla murakoze cyane ikipe ya Rayon Sport ubu ngubu tugeze ku kigero cyo hejuru ya 90% kubera ko byibura niba duteganya kuzakoresha abakinnyi 26 muri shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda tugiye gutangira tukaba tuvuga tuti byibura muri 23 barahari urumva ko tugeze mu kigero cyo hejuru ya 90% ariko hari amazina ataraza niba mvuga ngo hari abakinnyi nka 2-3 tugomba kongeramo ayo mazina ataraza nayo gusiga irangi ukavuga ati iriya nzu nayibonaga yari ihagaze ariko byibura finishing bayikoreye niyo hatari amazina azatuma uza muri stade amahoro stade regional bitewe naho tuzakorera Rayon Sport Day ntabwo turakonfaminga stade aho tuzayikorera nuza ukahabona ukavuga uti uriya mukinnyi bazanye mu minsi ya nyuma ni hatari abo baracyategerejwe ngabo irangi niryo rigira neza inzu cyane niryo rituma inzu isa neza haraza abakinnyi baruta aba bahari
amazina hategerejwe abakinnyi babiri cyangwa batatu b'amazina remereye bazwi bari bukanga bakeba abavandimwe bo muri Gorilla bakavuga ati karabaye none aho aho bukera turaza kuhura n'ibibazo bikomeye ubwo se Chabaran na Cedric ra ntago ndivuga amazina anga twe urabizi kuri tubiganira Dili tarabadan ntago nyitangaza okay fata ku mavuta ndaje mugereho ariko rekana we muhereho fata Gorilla muri teguye mwaka w'imikino nkanatangiye kare mbona umutoza rekirasa anasohora programme yiwe y'imyitozo ikintu nakunze no kubona aravuga ati kuwa mbere abakinnyi nzabinjiza burya gusa fata mbere yuko avuga reka mbaze ngo felicitation fata fata wabonye umutoza mwiza honest opinion urumva urumva Leonida yadutanyiye ati kuwa mbere décrassage naradukunda ngo kuwa kabiri akakwereka ibyo azakoresha kuwa gatatu nuko oya uzima mbona rivuze icyo nari mvuze ngo babonye umutoza mwiza hari abo yagiye yungiriza kugira ubu ngubu babanye nabo bakubwira ko agihari yungirije ibintu byari byiza kurusha uko bimeze ubu yego Kirasa Ale ni umutoza wa Atari umutoza mwiza fata ku mavuta utwo tuntu rero yadukoresha uravuga uti ikipe uri nk'umukunzi w'ikipe uravuga uti ikipe tuzahura ku cyumweru turayi iragatoya ubwo bishushanyo birateguye fata imyiteguro yanyu imeze gute se mwongeyemo abahe bakinnyi ishusho ngari ya Gorilla kwihagaza uyu munsi izakina na Rayon Sport ku munsi w'ejo icya mbere nshimira abariyo binyuze mu muvugizi wayo nuko avuga ati noneho umukeba Gorilla amenye ko ari kibazo baremera ko ari umukeba icya kabiri baremera ko duhagaze neza muri coaching ariko nanone ntago bikora ku mwaka ushize twarangirije mu makipe yarari mu manegeka ngira ngo warabibonye ko twari tumanutse habuze gato nawe waravuga zabaye ngombwa ko twakoresheje abakoca babiri inkoni zirandembeje kureba kujya kuri match ugatsindwa ya mbere ya kabiri ya gatatu ya kane ya gatanu match sesa tuba gutsinda ibyo ngibyo rero byaje gutuma shampiyona irangira yarangiye umunsi mu joro ryake twahise twirukana abakinnyi 18 siri plus nta n'amasaha 28 ashize shampiyona irangiye mwari bwari uburakari abantu bakavuga ati Gorilla barayisenye ahubwo se uko kumanuka birenze kuriya ni ariko tagati nta yindi twashakaga kubaka noneho duhereye hasi muri fondasiyo so twanyarukiye i Burundi tukuzanira umwe mu bataka bakomeye babaye abambere hari mu gihugu cy'u Burundi yitwa Nduwimana Frank yatsize ibitego 18 atanga assist 9 tumukura hariya igitega 18 ntabwo cyabaye cyarabaye Mary Peter wawe ndarusanze 23 eh hariya ngo barabiha nani ari wa gatatu wa kabiri yaje muri mukura Nurampeti waje muri mukura atsinze 22 hari ibitego ngo igitego Nduwimana Frank rero we 18 na assist 9 mu kipe ya Musongati abasongati bameze nk'abareyo nabo baravuga ngo ni kipe y'Imana ngo ni ibivejuru ngo ni igikundiro ngo ni igikundiro nabo niko bitwa okay n'umukinnyi nabonye igihe twajyaga muri pre-season Burundi kubera ko muri match twakinanye na Gicuti na Musongati yadutsinze igitego arangije atanga na assist y'igitego so twari tumaze umwaka tumukurikirana ngira ngo mwabonye amakuru bavuga ngo Rayon Sport igiye kumusinyisha ariko mu by'ukuri Rayon Sport nta nubwo yari muzi nta n'amakuru yari ifite ngo uyu muvugizi ibyo bintu nima mbeshya anyomoza yari yaje mu Rwanda azanywe na Gorilla aje kurangiza deal ya Gorilla kandi byarabaye yego ntabwo ari byo gusa kubera ko nanone twanyarukiye i Burundi mu kipe yitwa Moso Sugar tuguramo uwitwa Karenzo umwataka ikipe ntikomeye ntabwo ikomeye ariko ntabwo bibuza ko umuntu yava muri Marina akajya muri AP akuye umuvugizi abahewa Moso Sugar ni ikipe y'abantu bakinisha Moso gusa none oya ubwo niyo uruganda rw'isukari ubwo ngubwo rero Moso Sugar Karenzo we yayisinzemo ibitego 9 na assist 6 ariko ibyo bintu biranditse fata cyane igitego kiragurwa nta kibazo cyitu cy'uko ushaka icya mbere ni igitego as long as ari igitego yaragitsinze hanyuma ariko nanone twari dukeneye kwiyubaka mu rwego rwa coaching kubera ko umwaka ushize twagize ikibazo muri coaching ndetse na staff yose muri rusange ntabwo numva uburyo twatsinze match shesha tuzikurikiranya ndetse no muri fazare twari twanganyije match zirindwi zikurikiranya izo statistique musibora dar iyo dusobanura no tuvuga ngo dukoresha imibare n'ibimenyetso ariko mwana uguze n'umunyezamu mwiza dushingiye kuri iyo mibare n'ibimenyetso rero twagombaga umukoca mwiza ufatika uzi shampiyona y'u Rwanda ubwe wakinnye shampiyona y'u Rwanda ufite shampiyona nyinshi mu maguru ye nk'umukinnyi ndetse n'umutoza
Na wundi rero ni kirasa ngirango muribuka umwaka ushize uburyo gasogi yikomagaga mu gatuza yidogadoga ariko se nabahe bakinyi yari ifite baza kano kanya bagakinya muri APR bagakina muri Rayon ni bande ariko kubera gorira ngo yaranatunguranye ipapuro munyeza amapi kubera ubuhanga bwa kirasa yakomeje kwitondeka kugeza aramudutwaye harakantu kamwe cyakubabwira kuri kirasa nkahita muvaho nanone twari dukeneye umukocha ego twari dukeneye umukocha wa understandinga development y'urubyiruko mu mupira w'u Rwanda cyane ko kuri Gorilla twiye dufite academy ku mupira w'amaguru ntago dukeneye kubona ikipe ikinisha abasaza nka ba Aruna gusana bade nabandi abantu bamaze imyaka ijana mu kibuga dukeneye kuba dufite balance 60% abantu bafite experience na 40% y'abantu bari gushaka experience bazavamo abakinyi beza ejo hazaza twaguze abazamu beza twaguze umuzamu wa gasogi gasogi ngira ngo urayibuka umwaka ushize akazi yahaye reyo akazi yahaye APRFC uwo muzamu niyo wari uri muzamu ryayo kano kanya muzamu rya gore no muzamu wa Musanze muzamu wa Musanze yabaye ya gatatu niwe muzamu wagize clean sheet nyinshi umwaka ushize yego cha umuntu Kenneth yaretse ubwihebere ntakijya mu nago yamuretse yabuze amafaranga yo kumwishyura yamuretse ariko baguze umwiza wa Musanze ibyo byo ntacyo bitwaye ngabo Robin uwitwa Vatari komanga mu gatuza ngafite umutoza nawe ukamushimira ngo yabonye umutoza mwiza ariko we nta mutoza ufite oya reka mbanze mbigusobanure ndabanze nshimire Fata yabonye umutoza mwiza wo ku rwego rwe kuko urumva bo ntiba bashaka igikombe ntago barwanira igikombe biriya bintu biriya bintu uyu muvuga ni igikombe mfite rimaze twari igikombe aravuga ati giye ni kuri abakinnyi ushize n'abageze muri kimwe cya kane cy'igikombe cy'amahoro ndi ikipe imanuka uyu mwaka surumva giye niteguye neza kimwe cya kane yatangiye muri kimwe cy'umunane ubwo wasezereye ikipe reka twese tubiganireho neza kirasa Ale n'umutoza mwiza unkurikisha uburyo mbibona nk'umutoza wungirije aho yakoraga nk'umutoza wungirije yari umutoza mwiza ibintu byo gukoresha imyitozo niyo mpamvu mwabivuze neza ibyo gupanga imyitozo arabise program ariko ibyo bya development nabyo yabibafasha kuko niyo ntego yabo twebwe intego yacu n'ubwo twari igikombe baharuna niyo nzima n'abagenzi babo bakora icyo bita homogene tubavanga n'abakinnyi bafite imbaraga bato bafite ubushobozi ariko igikombe gitwarwa n'abagitwaye twazanye abagiterura yuzanye umbolenga fitina afite ibikombe bya champion 7 muri champion 10 ziheruka yego ukaza na Aruna Niyonzima yatwaye champion 5 zikurikiranye muri Yanga Africa arenza izindi ebyiri na Simba Sports Club yaje i Kigali ahita atwara ibikombe bitatu ibikombe by'amahoro bibiri muri AS Kigali na Super Cup imwe atsinda APR amafinali urwo ni urwego rw'abakinnyi twifuza Masefu abo ngabo Simba garukaho twagiye muri Repubulika ya Congo Brazzaville twazanye umwataka hatari mwaramubonye ku munsi w'ejo bamwita Prince Kanga Elanga Junior uyu nguye yakini ikipe y'igugu umwataka hatari hatari watsinze bitego 12 muri champion ya Congo Brazzaville mu moto hodoye mwirukana ikibazo bagira buri gihe yaguze uramubona muri katuki na match ya gishuti nubundi umwaka ushize abakinnyi bari baguze uburyo bari bahagaze ariko Rayon Sports burya nayo sinzi n'impamvu ikunda Gorilla kubera ko Gorilla niyo tipe yonyine ifite ubushobozi bwerekana ibitagenda muri re iyo nahuye na Rayon nirukana umukinnyi nirukana reka mbigusobanurire reka ngusobanurire impamvu dukunda Gorilla iyi kipe ikomeye ijya gutangira pre-season ihera ku dukipe duto ariko twa Gorilla niyo mpamvu ubona nka Man U iba yahereye kuri za Rosenberg ama ekipe bwana yinga urabirukanisha none se nubwa mbere naba mbirukanishije baraca amasezerano cyane rwose baruko bayifunga ifaso nakoze ibintu byababayeho kuri mate ya mbere ya Gorilla bariyo batashe bavuga ati na byafunga na byandi oya rero nidasabizi no kwa gatandatu ejo bariyo barazabavuga abo bakongomani abo basaza ejo abantu barabacisha mijisho ngabo icyo nari nkubajije ariko baje ati umutoza nta mutoza nta mutoza ukoze byose byo biteguye byose nta mutoza umutoza rero reka mbibabwire muri ubu buryo ingabo zidafite umutoza uziyoboye umutoza ntabwo ari kuri tere araza kugera kuri tele muri weekend ndabaprometa ko iki cyumweru kiri burangire mwabonye umutoza ariko uwo mutoza twaramaze kurangizanya ibiganiro yewe nabimbwiye mu byo barimo bakora mu nzove birimo bikoreshwa n'umutoza wa fitness Ayabonga Lebitsa arimo arabihabwa direct n'umutoza mukuru rero ibyo bintu byararangiye ikisigaye ni ugufinaliza namara gushyira umukono ku masezerano muzajye kubona ntabwo ndi buvuge izina rye muzajye kubona mubone aratangajwe ku mugaragaro ni Robertinho abisoma we ubwe abisoma ngo ni Robertinho kwiyaranje ubwo tegereje akanyenyeri oya akanyenyeri tugategereje kuri Muhire Kevin umutoza ni inshingano z'ubuyobozi rutayizamu ni inshingano z'ubuyobozi ariko kuri Muhire Kevin kwigurira umukinnyi ni inshingano z'abafana kugera ubwo bakaratangira imyitozo ni inshingano z'abafana ubaze nako kantu fata avuze aho uyu Didinho Elenga Kanga Prince Junior nashobora Gorilla kumugira nka ifunga ifaso
mukicuza mukavuga oya ifunga ifaso yaje arwaye yaje afite ikibazo cy'imvune ifunga ifaso mutuvugana kira muri El Hilal uraza kumubona mukanya arimo unyereza kontre APR reka ibya APR byo reka tuzuze kubigaruka ku kagoroba araza kubivuga muri radar yisekera yego araza kuba yisekera mu gaki ifunga ifaso ubakina muri El Hilal Omdurman y'umutoza Ipenge yari umukinyi ukomeye ariko yaje afite ikibazo cy'imvune kitamwemereraga gukina kwamukubise kariya nka test tubona birakomeye biza kurangira anagize ibibazo by'ibyangombwa oya uriye wo twamukoreye twamukomerana twamaze abaharuna zirabyuka abona bande bose baraza kugaragaza ubushobozi bukeya twamaze icyumweru dukora ama test medical y'abakinnyi bacu umukinnyi ari tayari muraza kumubona muri tentire yayivuguruye ariko kutatubwiye nyinge nyinge ubundi bamwita Omar Nyinge ariko abanyarwanda batangiye kumwita Imari Nyinshi nyingi y'igiswahili imari nyinshi urumva Omar Nyinge ni umudefenseri mwiza wavuye muri Senegal umwe mubeza ku shabane ngabo ndi kumwe nawe bari baranyobeje bareho ni danse jo narebye tize ni umukinnyi mwiza muri defense umutoza n'amuhindu yamushyira hagati kandi Merosis kandi ukabona umupira rutwara n'umukinnyi y'utubwire bw'umupira reka turebe ibyejo Frank azamukorera abareyo mbabwire jo nzabamurikira umuntu kina ku ruhande 11 yambaye nimero 7 nuza kureba umupira Rayon Sports ijisho ryawe ndizave kuri 7 ya gorira afite ibitego 2 na assist 1 nakubwiye ngo byanze bikunze abifite mu gihe kigari dongera gikore mu jisho azatsinda bingahe azatsinda igitego kimwe atanga na assist yacu ni gutyo match zarangira okay ni uwahe si no mu kihe gihugu no mu Burundi yamaye ngo ikipe rero Burundi bwacu Burundi hanyuma rero ubwo match rejo saa 9 n'igice abantu bazi Nyamirambo kuri Kigali Pele Stadium zuba riva rwose hanyuma ni bagura na matara bya barebyo kuzimya matara niyo mpamvu twanze match ya saa 12 ni dasi na batumiye ni ibihumbi 3 ahadatwikiriye ibihumbi 5 ahatwikiriye ibihumbi 10 muri VIP ibihumbi 20 muri VVIP ukaninjiza imodoka ugura itike ukanze akanyenyeri 7 2 urwego ugakurikiza amabwiriza aho ngaho ushobora kwigurira tike yawe aka kanya ejo kaza kureba bwa mbere umbolenga fitina muri jezi ikitonderwa araseruka ikitonderwa ubururu n'umweru ni intambara ikomeye hagati ya Rayon Sports na Gorilla abagiye bamera nk'abasayitse twagerageje kugenda turwanira ayo mabara n'indurambara ubururu bwinshi n'indurambara umwe ku munsi w'ejo Rayon Sports za mu nama twakoranye nayo bashaka match ya gishuti bemeye kwambara umweru ko barabizi ko ntago twahara ubururu niba uzaza uje gufana Rayo make sure ko umweru uzaba wiganje kubera ko ikipe yawe uzaba yambaye umweru mu bururu bwiganje buzaba bwambawe na Gorilla abafana turabahamagaye ejo rwose niyo nk'abazaze birebere abakinnyi ba Gorilla je impamvu ndimo mbibabwira post niba tungurwe muri stade batunguwe n'izina rya rutayizamu muri stade simvuze mu kibuga muri stade bazagende bahengereza hafi y'ahantu abayobozi bazaba bicaye hashobora kuza bari izina rutayizamu hatari ejo dushobora kubona rutayizamu izina hatari ryicaye muri stade ribo rireba abagenzi be bakina ndakugira inama ndakugira inama kwigurira itike aka kanya ngewe reka nitumire abanzi ba Rayon Sports wese we munyarwanda niba wanga Rayon n'ibyayo nk'uko bariri ngo niba wanga Rayon ejo saa 9 n'igice i Nyamirambo uze nkumenemo ikiziba cy'ibyishimo kubera ko twebwe ntabwo dukina umupira wo muri jimu tuvana umupira muri jimu tukawushyira mu kibuga nakubonye nagupashe nagutsinze naserebuye utumiye abanzi ba Rayon ndabatubiye ku munsi w'ejo baze mbamene mikiziba cy'ibyishimo mwakoze cyane reka tubashime ngabo wakoze ubutumwa ugenera abakunze ba Rayon Sports ubutumwa nagenera ba Rayon nibaze barebe ikipe yabo bwa mbere barebe Haruna Niyonzima nyuma y'imyaka 17 nimero 8 mu mugongo ariko se nawe ntabwo wemera ko akuze oya arakuze no se n'umwana yabisobanuye ku mugoroba Haruna yarakiri muri Rayon Sports yakiri muri premier oya arakuze kuba akuze ahubwo se ndemera ko adashoboye ndemera ko akuze ariko ashoboye umuntu ashobora kuba ashoboye ariko akuze kuba akuze byarakuze ariko aranashoboye ayo kintu ngiye kukubwira mukanya muze hari gahunda mfite ahantu bita shungerezi biva ku nshinga gushungera hari kuri Esperance muze kuza gahunda shungerezi si irimo iki irimo kunywa n'umushungi muri gahunda yo gushungera okay urakoze kuri invitation asante sana mwakoze cyane kuduha umwanya isibo ntitwirirwa tufata nawe wakoze cyane mwakoze cyane ubwo nanjye ndashimira abakunzi bawe oya niwe gukata niwe ugira ahandi uca uze tuhita tunyura hano hariya turebana agapira muri gahunda ya shungerezi hanyuma tunasangira ku
Nanje ikintu nasiga mvuze ntabwo ndi ngabo uvugira ibihumbi n'ibihumbagana mvugira famiye y'abantu batanu. Mfite inshingano zo gushimisha abantu batanu bayobowe na nyakubahwa Haji. Nyakubahwa Haji. N'abahungu. Ubutumwa nahawe n'ikipe, ubutumwa nahawe n'umutoza Kirasa. Ariko batanu kutabarangije. Ni Haji na Shafi. Ni Haji, ni Shafi, ni Sadadi, ni Shani, ni Hajati. Abo bantu iyo bishimye ndabwo wanyuzwe. Ewa mwamera neza. Ejo rero inshingano no gushimisha abantu batanu. Cyane. Ukongeraho nabanzi bari. Cyane ndamakinga shaka ko ku munsi weje abantu batanu bishimye. Abandi bafana bagorira. Ewa abandi bafana nabanzi bari yo. Bari aba Pascal n'ukeneye kumumva. Reka mwereke. Fata. Ko ijwi ryawe ryamurura cyane. Ukaba ufite abantu benshi muri sibono muri kino muri ki. Reka hindura. Mpinduriki wagiye mu bari abantu bari bukine saa munani akaba ari umuvugizi kwa rumwanya ukavugira uvugira abantu benshi kandi umwaka utaha nanjye ndege nyifite ese ndege ugira ngo yaremewe bangabo gusa n'abari abagabo bari muri Tanzania umwaka utaha mfite ndege mwakoze cyane umunsi mwiza rwose mukomeze mugire ikiganiro cyiza. Okay, thank you. Barakoze rero Ngabo Robin ndetse na Fata ku mavuta bwo mu ejo niyo nka rwose no kujya kureba iyi match basezeranyije rutahizamu niba mubura bakapurwigiza bakavuta kwa kajwiga n'ubusa ubundi wo mu ndege ubwo rero ejo mugereyo aravuga ati umutoza mucyo azaba hari ndetse n'ibindi rwose hanyuma twibutse abantu ko Gorilla Games irahari tugiye gusubira mu yandi makuru acyushye ibyo ngaba batavuze ubwo rutahizamu natwe tugiye kwinyuriza mitoroshi adahari rwose tugiye kwinyuriza itoroshi muri APR naho turebe ibyaho hanyuma ariko Gorilla Games irahari irakubwira ko uyu mukino wa APR irawufite wa ubetinga urahabaye neza cyane. Uti rero APR kubiye gute APR kubiye kane ampaye nka rwa burundi twatara aya ni amafaranga hari meza cyane nagaho eh wayi gutsindi kubiye amafaranga gutsindi kubiye kane eh rihirarise Eri irari kubiye rimwe n'ibice birindwi. Kare nuko amafaranga abantu birira amafaranga abandi bari aho ngaho. Urumva? APR ishobora gutira gutya kagitereka mugira kubwiye. Shiraho ibihumbi 10 uramure 40 byawe. Mutangaza hajye harashyiraho.